ariko ubitekerejeho ngo birasekeje birasekeje kuko urumva biterwa na purpose umuntu afite cyangwa intego. Hari abantu ushobora guhamagara agitakwabwa ati kuba umugore nyine n'ibindi bintu yewe ko nyine urebe uko byagenda nk'aba bashobora kubikubwira sibyo. twongeye kubaha ikaze kuri The Eric Shaba Show. uyu munsi umutumirwa dufite namwe mushobora kubyibwira no mukiri gitananga yitwa Esther Niyifasha, umwana w'umukobwa ukiri muto, akaba ari umwe muri bake niba atari we wenyine ucuranga inanga mu ndirimbo zo guhimbaza Imana mu Rwanda. munyemerere duhure nawe tuganire, dutaramane nawe, twumve igisunika cyangwa se ikimutera gukora ibyo akora, hanyuma turamenya byinshi. Ntimudusige twenyine, tubane. Ni The Eric Shaba Show. Nice. Ubwo mu yandi magambo ukaba urayikirigise. Yego. Nice. Esther ndakwishimiye cyane. Nanjye karibu cyane kuri The Eric Shaba Show. Murakoze cyane. Ndumva nishimiye ukubona. Nanjye ndishimye. Urasa neza wambaye agakanzu keza. Murakoze cyane. Kubera Imana. Imana igira neza disi. Mu by'ukuri impamvu nkwishimiye kubera ko numvaga ko mu bantu ba mbere ngomba gutumira muri kiganiro ugomba kubamo ni gishya. Sinabikubwiye? Yego. Ni gishya bya hatari. Rero mu bantu bagomba kwicara kuri iyo ntebe mu ba mbere ugomba kuzamo byanga bikora. Uyu mugisha ko ukomeye. Ahubwo ninjye wuhesheje. Oya nanjye ndumva nkufite. Kuba nabandi mu ba mbere. Yego. Kandi nkunda kujya mu bintu bya mbere cyane. That's good. Umugisha urahari. That's good. Yego. Umeze ute? Meze neza. Iminsi yari ibaye myinshi. Ndashima Imana. Kuva duherukana hanyuzemo utuntu twinshi bya kandi twiza. Yego. Ubu ngubu uri mu diaspora. Uvuye ahantu yagiye mbikurikirana. Yego, Yesu yakoze ibintu bikomeye cyane. Byagenze neza. Yego, byagenze neza. So yari festival bwari ubutembere, yari gahunda imeze gute? Yari workshop ariko irimo na festival kuntu. Twari turi abartiste batanu, abahanzi batanu bo mu Rwanda. Tujyayo ariko mu rwego rwo kwerekana umuco. Rero twari turi kumwe n'abandi bantu baturutse mu bihugu bitandukanye, Ubudage, biriya bihugu bituranye, Finland, ahantu hatandukanye. Twari turi abantu baturutse nko mu bihugu bitanu. Ubwo rero ni twebwe Banyarwanda n'Abanyafurika twari turiyo. Hanyuma mbere yo kujya i Burayi ikintu ngiye kuvuga urakizi? Ukuntu yiseseka urakizi? Wasanga nkizi. Mbere yo kujya i Burayi bihita bicamo neza. Bya bintu nahoraga nkwifuriza. Bahita bakwambika impeta. Yego. Ni impeta right? Ni proposal yabayeho? Habaye proposal ariko no mu rusengero. Waranerekanwe mu rusengero sha. Hari ibyo twakoze. Yego. Ubu urumva umeze gute? Kuba uri umuntu w'umuntu kandi biri kuganisha ahantu nyine ku buryo mu gihe runaka uzaba wavuye mu cyiciro kimwe ujya mu kindi. Yego, ni Imana ibikora. Ibintu nyine kugenda ubyinjiramo ugenda urushaho kumenya bimeze gute ariko niteze nyine imirimo y'Imana. Kandi ni byiza. Yego. Ndumva nshimiye Imana ku bwawe kuko ibyo igambiriye kukugirira ni byiza cyane. Yego. Ntabwo nshaka kuriya muntu tumuvugaho
kuko ashobora kuba atari umuntu wenda unakunda bya yerere nk'ibi ngibi tubamo bya hano hanze ariko nyibwirira mwahuriye he ntuwavuge mu izina ntuwavuge mu izina ngo ni Nyamirambo ngo ni Gisenyi ndashaka context wari uri mu gitaramo wari uri ku rusengero mwari mu birori bya famiye ndi mu kazi mu bukwe ko nsohora abageni ari mu bantu bari bampaye ako kazi uko ukora akuyitegereza reka tube tubicumbikirije aho ngaho mu kanya urimo gucuranga ijambo rya mbere nakubwiye ngo ukaba urayikirigiza abantu hari abacuranzi bamwe na bamwe tuziranye abantu bacuranga bass cyangwa ya gitari ibivuga ihuma bagira intoki zikomeye byata mfite amatsiko yo kubaza intoki zawe bimeze bite ntiwamenya intoki zikomeye birebyera iyo uri gukora uba uri gukoresha nkoresha igikumwe n'izi ntoki rwa kane n'urwa gatanu no kuri ku kuboko kw'ibumoso nkoresha ebyiri gusa zirakomeye ziroroshye bimeze bite ni intoki zisanzwe nk'iz'abakobwa n'iz'abakobwa ntabwo zabaye zakakaye okay that's good twakiriye Esther Niyifasha mu kinyarwanda baravuga ngo ni umukirigita nanga acuranga inanga kimwe mu bikoresho by'ubucuranzi cyangwa se kimwe mu bicurangisho dufite ariko bya gakondo kandi ndumva namwe mumwishimiye nkuko nanjye mwishimiye tugiye guhita rero twanzika n'ikiganiro tujye muri cya gice cyacu cyitwa tubivugeho ese tubivugeho nta kibazo umuhaye uburenganzira iki gice cyacu tukita tubivugeho ariko ntabwo dushobora kubivugaho tutabanje gusaba umutumirwa uburenganzira ndabizi ni byiza si bibi nta kibazo uratekereza ko ntashobora kuvuga ibintu bibi oya ufite ubuhamya bwiza yego Imana ibishimirwe now ibyo ukora gucuranga ugacuranga inanga ukayicuranga uri umukobwa kandi ukaba uba muri iki gice abantu bakunda kuvuga ngo ni igisata kandi igisata ngira ngo ni ikirundi ukaba uba muri uru rwego cyangwa iki gice cy'abantu baririmba indirimbo zaririmbiwe Imana cyangwa zo guhimbaza Imana kuri nge ntibisanzwe kuko ugiye nka hano hanze usanga abacuranga gitari izi cyangwa ziriya hari n'abakobwa bacuranga ariko muri gospel ntabwo ari abantu benshi bacuranga inanga uwo nari nzi cyangwa uwo namenye bwa mbere ni Munyakazi undi naje kumenya ni wowe nta wundi mukobwa nzi wenda wowe wasanga umuzi kuko barakuvugisha barakwandikira muri DM kandi uragenda kundusha mu bijyanye no gucuranga ibyo ukora nge mbifata nkaho bitandukanye ariko ukabikora hagambiriye kwagura ubwami bw'Imana muri make ingingo turi buganireho no gukora ibitandukanye n'ibyo abandi hagamijwe kwagura ubwami bw'Imana mbere yuko tuyinjiramo neza ngo tuyisesengure kubera iki inanga hari amagitari hari ibintu byinshi kubera iki inanga ndashaka gusoma ijambo ry'Imana yego riri muri Zaburi igice cya 50 harimo ukuntu basobanura inanga ni Zaburi igice cy'150 umurongo wa 3 yego hasome haravuga ngo muyishimishe ijwi ry'impanda muyishimishe neberu n'inanga yego muyishimishe ijwi ry'impanda muyishimishe neberu n'inanga yego rero inanga ni igikoresho gikomeye mu muco wa Kinyarwanda ariko kikaba n'igikoresho gikomeye mu bwami bw'Imana ikimenyetso nuko banayanditse muri Bibiliya bivuze ngo rero mu Rwanda izi neberu ntekereza ko tutazifite kuko neberu ni ikindi gikoresho urakizi wowe warakibonye oya ariko dufite inanga iyo nanga rero niyo yanditse hano muri Zaburi yego
numva ko rero ifite umumaro ukomeye cyane mu bwami bw'Imana. Dawidi niwe wayicurangaga ngo abadayimoni bagahunga. Ni inanga rero akenshi twumva ko abakera bayicurangaga mu bitaramo cyangwa se bari kuramya izindi mana, ariko byarahindutse. Natwe twabaye abandi bantu bashya, tuvukira mu gakiza. Inanga rero tuyifata nk'ikindi gikoresho cyo kuzana umwuka wera, cyo kugira ngo ahubwo ucurange abarwayi bakire, abababaye bishime, ahubwo iyo myuka mibi ihunge nk'uko Dawidi yabikoraga. Kuki ariyo wahisemo? Ibyo bintu uvuze gitari yabikora? Yego. Kuki ariyo wahisemo? Yabikora, ariko nari mfite umuntu ndeberaho, biramfasha cyane gutuma ndushaho kwikunda. Video? Yego. Okay. Nangize ngo aho Deo yabikuye nawe niho wabikuye. Oya, njyewe nigishijwe na Deo. Okay. Nkabona arayicuranga neza, numva ndayikunze cyane. Okay. Mpitamo kuyikoresha. Deo tuvuga ni Deo Munyakazi, menyerewe cyane muri iyi industry ya gospel nk'umucuranzi nanone w'inanga, umutaramyi mwiza cyane. Niwe ari kuvuga wamwigishije, by'umwihariko akaba ari abavandimwe, ni musaza we. Birumvikana yigiye ku birenge byiza cyane, kubera ko Deo n'umwe mu niba atari we wenyine, niwe wenyine, kuko nta wundi muntu nzi mbere ya Deo wigize ucuranga inanga muri gospel. Hari uwo wigize umenya? Oya, muri gospel nika ko nawe yaje mu bambere. Wenda hari abandi bazagenda bafatiraho nyuma, babareberaho, babigiraho, mukabenspira, ariko ndumva ari mu bambere namenye. Hanyuma gucuranga inanga utahisemo gitari, mbabare ntabwo ndi kubigereranya, kubera ko turi kuri cya kintu cyo gukora ibintu mu buryo butandukanye. Hari aho wageze wenda nyuma yo kuyiga, cyangwa waratangiye no kujya uyicurangira abantu, yaba ari mu rusengero cyangwa mu bindi bitaramo, ukumva koko aho niho Imana yagushakaga? Niba icyo gihe cyarabayeho, wabibwiwe n'iki? Ego, icyo gihe cyabayeho kuko akenshi iyo navaga mu bitaramo mvaga nguwe neza cyane, nkumva ndishimye cyane. Ikindi njye nkunda gukora utuntu tutandukanye n'utw'abandi no mu buzima busanzwe. Iyi nsanganyamatsiko rero yari ihuye neza nawe. Nkareba rero, kenshi nakunze nkunda kureba ibintu abahungu benshi bakora ariko abakobwa badakora. Nkabona abantu bajya kuri kamera n'abahungu gusa, nkibaza ntago twabishobora. Nkareba niba ari umwenjeniyeri wubaka inzu, nkabona n'abasore n'abagabo, ariko nkumva nyine nshaka kuzakora ikintu nakora, nkumva nanjye nyine ndi proud yacyo, nkumva nerekanye ko natwe byashoboka, natwe twabishobora, ibyo abagabo cyangwa abasore bakora natwe twabishobora. Rero igihe nayicurangaga numvaga nishimye cyane. Ikindi kimenyetso cyanyemeje ko ari umugambi w'Imana, nagiye nyiboneramo umugisha. Nagiye mbona amarembo menshi afunguka, mbona inanga nayikoresha mu guhimbaza Imana, ariko nanone nkayikora mu buryo bwa business, ikagutunga. Ikantunga. Waje kuvumbura ko ari umugambi w'Imana, hanyuma iyo ibintu ari umugambi w'Imana ntabwo bibura abantu babirwanya. Ndi kureba nk'umwana w'umukobwa, nk'umukobwa ariko njye nakumenye ukiri muto. Hari igihe cyaba cyarageze abantu bakajya bakubwira ati ibyo bintu urimo Esther, kandi inanga koko, ubundi ibyo bintu rero ntabwo ari n'ibyawe. Byaba byari byiza bibaho, ukagera nawe ubwumva ukavuga uti ariko ndi mu biki wa mugani we. Njyewe ntandukanye n'abandi ukuntu. Ntago nahuye n'abantu benshi cyane banca intege, ahubwo wasangaga
natangiye gucuranga ari Albert musaza wanjye nawe artiste anjyanye mu bukwe ndi gucuranga n'ubwa mbere nari ngiye mu bukwe nkacuranga yari yabuyoboye yego cyane yari yaririmbye yari yabuyoboye arambwira ati ngwino ndaguha ikiraka n'ubwa mbere yaramaye ikiraka cyamake ariko arambwira ati ngwino yo kubise nka bya birindwi ngwino abantu bakubone tangira ucurange ngira nyine abavandimwe beza cyane ndanabashimira nyine ni abantu bagiye bampa umurongo mwiza ngeze mu bukwe ndacuranga nkajya mbona abantu bari kurangara bari kundeba bari kwibaza ukuntu ako kana gacuranga inanga ni agakobwa rero ntaho ahubwo mbonye bya bintu bishobora kuba byiza abasaza baza bakankora mu ntoki bansuhuza dore ko rero bakunda inanga cyane komerezaho ahantu henshi najyaga barambwiraga ati komerezaho rero wenda bitewe n'ukuntu nayigaga bisaba focus cyane bisaba nyine niba uri gukora imyitozo ube utari gutekereza ibindi bintu kuko ibyo ucuranga mu kaboko k'ibumoso si ibyo ucuranga mu kaboko k'iburyo ariko kugira ngo nyine ukore indirimbo yuzuye ukaza kubihuza nyuma kandi komeza bikangoramo intoki zikandya nkiga akantu nk'umunsi wose n'ejo kwa gatatu nkumva kanze nkumva nawe ndavuze ni byiza ariko biri kumvuna ariko aho natangiriye kubona akazi kabyo nahise numva imvune zose zahise nyuma yuko Albert kwinjije ku isoko ry'umurimo yego byose nahise mbyibagirwa ahubwo ngira nyine focus nkajya nkora utuvideo dukeya ko mbonye umwanya nkarushaho kubyiga mbonye uko inanga imeze mbigeranyije na gitari hari ukuboko kw'ibumoso bitewe n'amaboko umuntu akoresha hari ukuboko gufata amanota ukundi kukagrata cyangwa kugakora ibintu runaka ku nanga ho biratandukanye ni ngo ibumoso hafata ibintu runaka bifite icyo bisobanuye ku manota n'iburyo nabyo nuko yego noneho ukabihuza rero uko bisaba ko ubwonko buba buri ku murongo neza neza ntabwo nabibasha nakurangara mise ntekereza ko umuntu ashobora kuba atabyiga akuze atakwiga inanga akuze nk'igifaransa ni atari kabisa ndaza kugerageza unyigisha inota rimwe ritagira irya kabiri numve yuko hari ikintu nabasha kugeraho dusoza icyo cyiciro cyangwa iki gice cy'ikiganiro wumva ari wowe n'inanga kugeza ryari mu nzozi zanjye ni njyewe n'inanga kugeza cyangwa no mu ijuru uzayivuza no mu ijuru nzayijyana niba ngombwa ko ziba ziri uzagira uyibature nzagenda igihe twe tuzaba turi muri urera nzaba ndi kubacurangira muririmba nice ubwo ni urukundo uyikunze cyane nakuze nyine numvaga inzozi zanjye ntago zagarukiraga inanga ntago nayirebaga hafi narakomezaga nkayireba mbaye n'umumama nkayireba nkarushaho kubikunda bitewe n'uko mbona mu Rwanda turacyari bakeya wigeze kumbaza niba hari abandi ariko dufite umubyeyi witwa Sofia Nzayisenga ari nawe mukuru wacu cyane ubwo rero mba ndeba nkabona turacyari bakeya mba ndifuza gukomeza mbaye n'umubyeyi mbese hako nkawe na Sofia mwakabaye mukora academy y'abakobwa gusa biga inanga byibuze niba kwiga inanga bifata umwaka umwe bakavuga ngo tugiye gukora imyaka 5 buri mwaka tuzaba dufata abana 3 mu myaka 5 tuzaba dufite abana 15 beza bazadusimbura bazacuranga mu myaka byibuze bazadriving icyo kintu mu yindi myaka nka 20 iri imbere mujya mubitekerezaho Sofia mujya mubiganiraho ntago twabiganiraho ahubwo wenda hari abo twabiganiriyeho bandi ni nka basaza be nabo bacuranga inanga harimo n'umwe ufite ukuntu yigisha abantu nanjye hari igihe nigeze kubikora ariko nari mbifashijwemo na organization yindi ariko
nifuza kuba nabikora kabisa nahise njya mu Birakenewe. masomo nsa nk'ubuze ariko ubu ngubu amasomo ari kurangira numva nabikora uzabikore yego ndagushyigikiye cyane murakoze kuko byanga bikunda u Rwanda ni monde ya gospel bazabigushimira ntabwo ndi kuvuga kureba amaso bakavuga ngo merci ariko amateka yazabyibuka ko ari wowe wazamuye icyo kintu yego icyo cyari igice cya tubivugeho birumvikana ko hari byinshi tutinjiyemo ariko ubu ngubu tugeze mu gice cya urinde aho dufasha abadukurikiye kugira ngo mumenye uwo turi kumwe Esther wagiye udukoreraho gatoya utubwira uko wize inanga ufashijwe na Deo uko winjiye mu bijyanye no kwibyaza umusaruro ahangaha ndifuza kugira ngo menye cyane ujya kwiga inanga wayize kuko wari umwana uri mu rugo inanga ihari cyangwa wayize muvuga ngo reka yiga inanga azaba umucuranzi w'inanga kurumva ni ibintu bibiri bitandukanye umwana ashobora gukura abona umupira mu rugo akawukina ariko ashobora no kuvuga ngo reka nwige nzaba umuprofesiyoneri ni ibintu bibiri bitandukanye wowe ibyawe kaya bimeze gute reka nyige nzabe umukirigitananga yego wari ufite iyo ntego rwose nayize ariyo gahunda none se watangiye kuyiga Deo yarageze ku rwego abibyaza umusaruro yego okay byari byaratangiye we yari asanzwe acuranga tumuzi yego okay byagutwaye igihe kingana iki n'imbaraga zingana zite kubibara bijya bingora kubera ko natangiye kwiga ndi mu wa gatanu segonderi nkajya ntaha muri vakanse mba n'ibyumweru nka 2 njya mfata buri munsi isaha iminota nkakora imyitozo ariko uko nyikora Deo akabona ndi kubikunda akagenda nyereka utuntu akambwira ati uyu munsi wiga ibi nsoje mu wa gatandatu nibwo nakoze nk'ukwezi y'indi myitozo noneho aba aribwo ntangira gukora urumva ubwo nayize umwaka n'ukundi kwezi yego nice hari yajyaga gukubita ku ntoki oya abantu biga gucuranga bakubitwa inshyi ku ntoki oya urumva njyewe n'izinanga nari narabanje gucuranga gitari acoustic rero ntago byangoye intoki zari zaramenyereye muziki nagiye kunanga n'ubundi nsanzwe ncuranga acoustic we wayikuye kuri Albert Albert yaramfashije ariko hari n'ishuri ryamfashije yo ku Nyundo nanyuzeyo umwaka umwe ntabwo nari mbizi wana yego umwaka umwe aho niho nakuye ubumenyi bwa gitari ngeze hano hanze mpita nkomeza andi masomo aba ariho nkora noneho ubumenyi bw'inanga wize iki niba atari ibanga muri segonderi nize accounting muri bachelor niga accounting muri masters ndi gukora MBA project management hari ukuntu mu mutwe wanjye hambwiraga ko ushobora kuba ufite aho uhuriye n'ibintu by'ubuganga cyangwa bya farumasi niba ari ukubera Albert ntabwo mbizi ubwo na Albert uretse gitari acoustic n'inanga hari ikindi uzi kuvuza cyangwa ni kakandi k'abacuranzi nyine atiburira tundi ni dukeya ntabwo umucuranzi yiburira baze guitar baze agapiano gake kwa kundi waba uri wibereye mu rugo ukacurangana n'abandi watera akaririmbo ukiririmbira ugasenga ariko gahunda ni inanga ntabwo ari gitari ndavuga ubu kuva ubu kugenda oya gahunda ni inanga urukundo rw'inanga ruteye ubwoba cyane mu kanya nkubaza niba umuvandimwe yaragukubitaga urushyi ku ntoki
ubwo nindaga kuko urukundo rwayo rwo ntarwumvise ko rwari ruhari kuva mu ntangiriro. Nifuza kubaza niba yaba hari aho yigeze kugera akubwira ati ariko Esther arimo urangora mu mutwe ibintu kwanza si n'ibyawe ibyo bintu byaba byarigize bibaho kandi utubwize ukuri Deo nta kibazo ndabizi nta bibi nta kibazo ariko uko mbizi neza ntago namugoye. Okay. Kuko njyewe ubwanjye nari mfite umwete wo kubyiga. Okay. Ubundi ikintu cyatinze ni ugutangira kubyumva mu mutwe ko ngiye kwiga inanga. Ko naratahaga inshuro nyinshi ugasanga ndi kuri gitari ariko ngenda noneho negera n'inanga. Uko nyegera haba Albert haba Deo bakangira inama bati kuraje komeza uyige nzakurangira n'ikiraka kugira ngo bambwire ko bazanampa akazi ndusheho kuyiga numva ko hari ibihembo bintegereje ntari kuyiga kugira ngo ntigire ikimarira. Rero ntago namugoye nari mfite umwete ibintu byose nakoraga urumva nari nkiri mutoya akantu rero nafataga nakicaragaho nkaguruka karangiye. Ntago navuga ko namugoye ibyajyaga bigorana ni kwa kundi uri umunyeshuri wenda ukumva ushaka guhita umenya kino abwira ati uretse banza kino. Oh, nice. Nibwira ko ikintu nkuyemo mu byo umbwiye nuko umuntu afite urukundo rw'ibyo arimo byanga bikunda hari amahirwe menshi cyane ko bimworohera kubigeraho. Niko byemera? Cyane. Okay. Yitwa Esther Niyifasha umukirigita nanga. Dushoje icyo gice cya Urinde. Birumvikana hari ibintu byinshi cyane batavuzeho kuko ubu ngubu ntago ari ubuhamya bw'umuntu burambuye. Ubu rero tugeze mu gice cya ijambo rimwe. Ikice tugezemo cyitwa ijambo rimwe ni aho twandika nandika ndi kwishyira mu bwinshi ubwibane bwamfasha naho nandika ijambo hano ku rupapuro hari kwereka ukambwira icyo risobanuye kuri wowe cyangwa icyo utekereza ryavuga ubaye uribonye cyangwa urirose cyangwa uhuye naryo ibintu nk'ibyo. Okay. Kandi ryandike ninayiza nkwereke. Imizi. Icyo ntekereza ku mizi. Tekereje imyumbati. Ni iki gihita kiza mu mutwe? Imizi y'igiti. Okay. Yego. Igiti ntekereza ko nta giti kidafite imizi. Yego. Imizi y'igiti ni nk'ishingiro ryacyo cyangwa iremero ryacyo. Okay. Igiti kidafite imizi ntago cyabasha kubaho. Rero imizi naho umuntu nyine navuga ngo nabyita gute ahantu umuntu akomora. Okay. Haba imbaraga ze haba uko ameze uko ari. Yego. Numva ko imizi ni ijambo rikomeye rigaragaza imbaraga z'aho umuntu ava. Ko aho hantu hatari isoko y'aho ukura ikintu ntabwo icyo kintu cyaba gihari. Yego. Ubivuze neza byahatari ariko ubivuze mu buryo bwawe ngiye buri wimbeje nabisobanura nanjye mu bundi buryo ariko ndibwira ko uburyo bivuze ni ibintu byumvikana kandi donc ni uburyo binsobanuriye mise numva ko ari isoko uvomaho ikikugira uri uyu munsi. Yego. Okay. Nibyo cyangwa turanyuranye? Kuri njye ndumva ari uko bimeze. Uko nguko. Muri iyo soko wowe iyo usubije amaso inyuma ukarungurukayo aho uvoma ibyakugize uwo uriwe ni nk'ibiki byaharanze nka bitatu mu byo wibuka bibasha guhita biza mu mutwe ku buryo uvuga uti ibintu nibyo byankurikiye bingira uwo ndi uyu munsi.
ibintu imizi yanjye subwo na ni nk'ibyo donc iyo mizi ni ibiki ishinzemo? yego imizi yawe ishinze mu biki byagukurikiranye bigatuma tubona Esther nifasha uyu munsi ari wowe? ikibazo cyiza cyane. Imizi yanjye umuzi wa mbere ushinze kuri Yesu. ni wowe ufashe rwose neza cyane. ntabwo bigombera aho najya hose numva ko niwe turi kumwe. muri uwo muzi ho hagiye harimo udushami twinshi cyane. umuzi wa kabiri ni ukuba njyewe kugerageza guha imbaraga Esther kugira ngo abe Esther nyine. ntabwo umuntu abura ikintu yigira ku bandi bantu, ariko simfate njyewe Esther wese ngo mpite muha undi muntu aba ari we aba we, mbese nkore copy paste. kuba Esther inanga iyo umuvuze wumva iki? hari ukuntu ameze. rero uwo muntu yaramfashije, nawe yatumye mba Esther ndiwe uyu munsi. yaramfashije cyane, ariko yabashaga kubikora kubera Yesu wagendaga umutera imbaraga. hari aho twageraga ukabona hari ibyo abandi bari gukora, akavuga ati mbikore cyangwa. ariko hamwe na Yesu ugenda ayobora uwo muntu ati wowe akihariko kawe n'akangaka guma hano. rero umuzi wa mbere ni Yesu, undi ni Esther njyewe. yego. undi muzi ni uburere nahawe n'ababyeyi ndetse n'abavandimwe, mbese aho nkomoka mu muryango wanjye. njyewe kubera ko ndi bucura mu rugo, bose bagiye nyine nagiye mba kwa bakuru banjye, mbana na basaza banjye, mbana n'ababyeyi. hari ibyo ababyeyi badutoje kugeza na n'ubu. numva isi nyine uko yahinduka kose, ariko hari ibintu nyine bijyangize njyewe ubu bimpa uko byiboneye, bimpa umurongo, nkajya ndeba ukuntu ababyeyi bacu bameze, uko arabiri inyangamugayo, ubupfura nyine nkabona hari amaraso yabo aturimo. bigatuma rero numva ko Esther nawe yatewe imbaraga n'ubwo burere yakuye mu rugo. yego, nibyo ngibyo. nteho tik kuri byose twari nta n'ikintu rwose nahirahira ndenzaho cyangwa ndakubaza umva ko nabajije. ibyo bintu byiza by'imizi yabyaye cyangwa igashibuka ibyakugize uri we, bitugejeje ku kindi gice cyacu cyitwa ikarita itukura. ikarita iragukanze Esther? njya mbibona mu kibuga. ubibona mu kibuga biba bimeze. reka mpite nziguha. ubwo ngo haye icyatsi n'iy'umutuku. yego. ariko humura ntago iyo y'umutuku ntago igukura mu kibuga humura. now ikarita rero itukura ngufitiye interuro cyangwa se interuro mu cyongereza, ikinyarwanda rukuntu nakivuga kumva kirashonje byatari. it's a statement. ndayikubwira, ngiye kubikubwira, nuba wemeranya nabyo n'ibyo nteruro rivuze urakubitaho icyatsi. yego. nuba utabyemera urashyiraho umutuku, hanyuma tubicenshore neza, tubiganireho, tumenye impamvu y'amahitamo yawe. yego. gasa nk'aho ari karekare kananiye ukagira kagufi urihangana, ariko ndabizi urabyumva. impamvu umuziki wa kizungu uteye imbere kurusha uwa gakondo mu ruganda rw'indirimbo zo guhimbaza Imana ni uko abantu bamwe bagihuza gakondo n'uturango tw'imikorere y'Imana z'abakurambere. kangasubiremo cyangwa wahise ubyumva?
nuko abantu reka ngasubiremo impamvu umuziki wa kizungu uyu nyine uri modern ibingibi amapiano ni jazz byose, impamvu umuziki wa kizungu uteye imbere kurusha uwa gakondo mu ruganda rw'indirimbo zo guhimbaza Imana muri gospel, impamvu twumva za reggae music za amapop n'ibiki byose, nuko abantu bamwe ubwo nuvuga ngo ariko bo mu nzu y'Imana bo muri gospel bien sûr bagihuza gakondo n'uturango tw'imikorere y'Imana z'abakurambere. Donc inanga kwa jina la Yesu toka daimon ubura kubita ikarita itukura cyangwa y'icyatsi, ntago ari umutego ndi kugutega uhumure. Nubishaka ndongera nsubiremo. Ndi kubyumva mu buryo bubiri. Okay. Menye ukuntu ariko ndazamura ibendera rimwe mbisobanure. Okay. Yego. Urashaka kuvuga iki? Ngo wavuze nkaho uri kuvuga nyine ko ariyo mpamvu. Yego. Impamvu ari uko bakigereranya ibintu bya gakondo na daimoni. Urakoze cyane. Ugakoresha imvugo ya bubu. Ariko hari ahantu bikiri. Hari naho mu mitekerereze bitakibarimo. Ahubwo nyine kubyiyumvamo ngo bumve nyine babifate nyine nk'ibintu by'Imana. Bitari byaza nyine ngo buri wese ahite yumva. Ahita bikora. Ngo bize 100%. Yego. Ni nkaho uri kuvuga ngo biracyari urugendo. Mu bice bimwe na bimwe hari abatari bumva ko inanga yaba yakoreshwa mu guhimbaza Imana. Ariko aho nabashije kujya ngera baratangaraga bakavuga iyi nanga twari tuyikeneye ko iza guhimbaza Imana. Ukabona bari bagifite ya myumvire yuko inanga bayicurangaga bari mu bintu bitari byiza, ariko ubwo bayibonye mu rusengero kubera iki bakumva ahubwo birahuye. ukumva ahubwo niho yagakwiriye kuba iri. Noneho rero impamvu y'umuziki gakondo utari waza cyane mu buryo bwo kuririmbira Imana, abantu benshi baririmba nyine bakoresha umuziki wa kizungu. Hari ukuntu abantu navuga dukijijwe cyangwa wenda bitewe n'amadini runaka cyangwa amatorero, hari amatorero tutari twaha ikaze gakondo ngo yinjire mu rusengero. Tukumva ko gakondo ni iy'ibitaramo, ni ibintu byo mu bukwe, ni ibintu bya Kinyarwanda. Kandi gakondo nyine ni iyacu. Ni iyacu ariko tuyijyana cyane mu bintu byo ku ruhande, ntituyinjize mu rusengero. Kandi ukuntu mba mbona ari byiza iyo twayizanye mu rusengero. Haracyarimo ka kantu rero ko urusengero ntago ruraha ikaze gakondo ngo yinjire, ahubwo ikaze riri ku muziki wa kizungu cyane kuruta uwa gakondo. Ariko ntago bivuze ko bose batabyumva. Barabyumva ariko kugira ngo bafungure umuryango nyine binjize gakondo nibyo bikigoranye. Ariko nk'urubyiruko twebwe dufite uwo mukoro gufata gakondo tukayinjiza no mu rusengero. Mbese gakondo ikaba ari umuco, ariko gakondo ikongera ikambara indi sura yo mu rusengero kandi nziza. Kandi ni mwebwe muzabikora? Ni twebwe. N'aba bana nakubwiraga muzashyira muri academy. Yego. Yamara naguhaye aga projet kandi projet ni sawa rwose. Wagashimiye? Yego. Arakoze cyane. Iyo yari ikarita itukura kandi tuganiremo ibintu biremereye numva nkunze. Icyo gice kirahita kituganisha no ku gice cya nyuma cy'ikiganiro cyitwa Hamagara.
Esther karame cyane ufite amayinite muri telefone yawe cyangwa imituyo ndashaka guhamagara umuntu uhumura nagara wangu utekereje oya hamagare nde ukuri umanye byarese bikujyana kuri humura abantu ntago ndakoraho yego ariko fata telefone nkubwire kamwakira ayo makarita cyangwa uyashyize ku meza ugiye rero akabazo k'amatsiko wamaze gutoranya marene yego uramufite nako nawe utamufite sha okay ugiye guhamagara marene sibyo yego si umuntu wawe cyane yego byiza cyane ugiye guhamagara marene umubwire ko nyuma yo kubitekerezaho wumva icyaba cyiza ari uko nyuma yo gukora ntabwo nzi uburyo afata kariyeri yawe y'ubucuranzi cyangwa iki ko simuzi ariko nzamenya nabutashye kandi mba numva mfite ibyiringiro ko uzantumira ndagushimiye ko untumiye cyane rwose mbaye yego so ugiye kumuhamagara umubwire ko wumva icyaba cyiza ari uko ukimara kubaka umaze gukora ubukwe uzarambika inanga hasi biretse gato kuko wumva bitahura neza igihe uzaba uri umugore no kurumva hari kurera guheka umwana kurera guheka umwana nyine turi mu gihe cya ntuza cy'iterambere uba ufite uburyo uri bugendemo uri butwaremo n'inanga n'icyo wabona n'uburyo utwaramo umwana ariko donc ndagira ngo umubwire ko wumva inanga n'urugo bitazahura twumve icyo atekereza kuri kariyeri yawe cyangwa se ubucuranzi bwawe bwo kuba ukoresha inanga kiri kumvikana reka nguhe urugero yego uraho mare uzi ko ibintu maze iminsi mbitekereza nkasanga nimara gukora ubukwe inanga nzayireka numvaga uri umwe mu bantu bakeneye kubimenya twumve icyo abivugaho marene wanjye rero ibi nabayibereyemo nkamutungura ariko bari kumwe n'abakiriya nyine n'ababyumva bari mu kazi reka ko amasaha ashobora kuba yagiye gucyura abana akaba atwaye imodoka I'm not sure ko birahita bikunda kandi naho ntuza ntekereza abandi bantu babiri yego hari ugira mama yego hamagara mama mama ari ibintu bya kariyeri ntacyo bimubwiye ababirebera hariya cyangwa ashobora guhita avuga ati reka reka ubundi si byo bintu oya cyagenda underera buzukura ibindi ubireke oya yahita nabitekereza uratekereza ko yahita akubwira ngo iki ndabaza kubera iki nuko aya masaha ntekereza ko Robert aba ahuze niwe twari guhamagara guhamagara Robert okay hamagara Robert ko Robert ni umucuranzi ni umuririmbyi aya masaha Imana ifasha ataba afite abantu benshi hamagara Robert urashyira kuri loud speaker bibaye byiza kandi ntumubwire ko uri mu kiganiro nibwo turi bubone reaction ya bya ari kuyivugiraho akatse umutegereze gato ubitekerejeho ngo birasekeje kuko urumva biterwa na purpose umuntu afite cyangwa intego hari umuntu ushobora guhamagara agahita akavuga ati kuba umugore nyine n'ibindi bintu yewe ko nyine urebe uko byagenda nk'aba bashobora kubikubwira sibyo hari n'undi ushobora nyine kukubwira ati kubera iki nk'aba bashobora kubikubwira byagenze gute Marene ntekereza ko akuzi ubona Robert ushyira loud speaker wegereze mikoro alo ni byiza muvugishe gato yego alo ndashakaga kukubaza nari maze iminsi ndi gutekereza kuri kariyeri yo gucuranga inanga nkavuga nti nyuma yo gukora ubukwe
nshobora kuba kuyireka sinkomeze kuyicuranga ariko nagira ngo numve nyine icyo wamfashaho umbwire uko ubyumva. kureka kuyicuranga kubera iki se? Anyway, dore ukuntu bimeze. Nanjye narabitekerejeho gake, ariko kubera ko ahantu uri ushobora kutajya ubona aho uyipracticinga cyane, ushobora kujya uyicuranga bisanzwe gake, ariko ugakora indirimbo z'Imana. Yego. Indirimbo za gospel nziza kabisa zisize. Ntabwo bavuga ngo wayireka burundu, ariko nyine wajya ucuranga temporary, ariko kuririmba indirimbo z'Imana bikamera nk'aho ari byo bifashe ntuza nini, na cyane ko muri iki gihe uririmba indirimbo imwe urayaprodinga ikarebwa n'isi yose. Yego. Rero uririmba indirimbo z'Imana byaba ari sawa. Njyewe ibyo bintu narabitekereje. Kuko nk'ubwo uririmba indirimbo z'Imana ni ikintu cyakomeza nk'umuntu wabaye ku mihanda w'amugani. Umuntu wabaye ku mihanda, sibyo? Umva rero hari umuntu turi kumwe hano ubwe ngo guhamagare, yitwa Eric Shaba. Turi mu kiganiro ubwo yambwiye ngo ndebe umuntu mpamagara mubaze iki kibazo. Ubwo reka mubwire ko unsubije. Nawe aragusuhuje. uraho wa mupapa we? Komera umusaza. Komera mubyeyi. Amakuru. Iminsi myinshi wanjye. Ubwo si cyo kibazo mpambaye mutandukira. Ariko umugiriye inama y'abapapa kabisa. Umugiriye inama nziza ndabikunze. Oya nari ntaranabimuganiriza, ariko narabitekereje rwose. Merci. Okay. Nawe urakoze. Ese wumvise ukuntu umupapa we yaragutekerejeho? Uriya ni papa. Ya cyane. Ni umuntu ukomeye cyane. Yavuze ibintu biremereye bya hatari. Urumva donc yafashe time yo kubitekerezaho. Naranabimbwira. Atarabikubwira we yaravuze ati nzamushaka. Yego. Musobanurira iki kintu. Kuko atekereza ko urumva urugo ni indi experience. Atekereza ko ishobora kuaffecta mu buryo bumwe cyangwa ubundi kariyeri yawe. Rero kugutekerezaho mbere y'igihe ndumva birinyoheye bya hatari. We expectingaga ko akubwira ngo iki? Watekereza ko ashobora kukubwira ngo utugereranye? Ne expectingaga ko kumbwira ngo nyireke byo byagorana. Kubera ko arabizi aho ingejeje, arabizi n'umugambi w'Imana uko tugenda tubibona, Imana igenda ikora imirimo myiza. Yego. Numvaga ko wenda arambwira ati mu gihe cya mbere uri kubona abana bishobora kukugora kubihuza, ariko uko ugenda umenyera kuba mu rugo uzongera uyikoreshe. That's good. Umva ndagushimiye ko yitabiriye ikiganiro. Murakoze cyane. Umva mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuba uri hano bimpesheje umugisha mwinshi cyane. Yego. Kuko wowe dusanzwe turi inshuti, mwita umwana wanjye. I'm so happy kuba waje. Yego, murakoze cyane. Nanjye kandi ndishimye kuba mwantumiye. Yego. Nkaza no mu ba mbere. Jewe ndizera ubu hari umugisha njyanye kandi ndawutwaye pe. Amen. Yego. Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane. Arakoze cyane. Esther Niyifasha niwe wari umutumirwa wacu uyu munsi kuri The Eric Shaba Show. Nizera ko namwe hari byinshi mwungutse cyangwa se byabaryoheye mu kiganiro twagiranye. Hanyuma nk'uko bisanzwe iteka dukomeze tubane, nkunda kubigarukaho mvuga ngo mudukunde nyaboneka, mutwereke urukundo, abatumirwa bacu mubereke urukundo, hanyuma dukomeze tubane, tujye tubana mu biganiro byacu. Nimero yacu dukoresha ni 0799 51 75
86 muduhe ibitekerezo, mutubwire ibyo mwumva twakosora mu kiganiro, mutubwire abatumirwa, ariko namwe muze please. Nkeneye kumva abantu banyandikira cyangwa bakampamagara bakavuga ati natwe turumva hari icyo twaganira n'abandi mu kiganiro. Yari The Eric Shaba Show, mwakoze cyane mwese kubana natwe. Ciao ciao.